Isimbi yavuye mu kazi hakiri kare kubera guhangayika cyane. Yatangiye gutekereza ku byo yakoze, umutima umucira urubanza kuko uretse gufata ubusa byashoboraga no kumukoraho. Yageze aho yabanaga na Gasaro, yicara ku gitanda atarahindura imyenda, atangira gutekereza ati ibintu nakoze byo n'ubunyamaswa. Nanjye nitekerezaho nkumva atari njye. Ubundi nahoze ndi umwana mwiza nta mutima mubi ngira. N'uwo nahemukiraga ntibyageraga hariya. Urukundo nkunda Mugisha koko ni rwo rwatumye ntego ndi mwana amavuta nkayasuka muri dushe nishimye ngaze kuyanyiriramo abanze umutwe apfe byo gupfa bamushyingure ngo nuko nifuzaga ko Mugisha nkunda. Ubu se bimariye iki ko nawanyanze? Yakomeje kwivugisha akajya anyuzamo akanigarurira icyizere ati Gasaro ntarapfa. Uri Imana ifite impamvu yamurinze urupfu kuko iyo ari nkanjye wakubise umutwe kuri sima n'umugongo kuri esikariye mba narapfuye. Nanone kandi nta kibazo niba koko Mugisha atazandega ngo ibyanjye bishyire hanze. Naho ubundi twagiranye ibihe biruta ibyagiranye na Gasaro, turasangira turararana, mbese ntako ntagize nakuyemo icya 10. Yerekeyeho gutekereza kuri Mugisha wari mukiye mu yindi ntara ati cyashema kijya kindeba neza nubwo muri iyi minsi cyahindutse. Nzakora byose ngifatishe kimara agahinda Mugisha nteye kuko nkatira atanteguje, kuko nkagumanye no kwiyahura njye ndiyize nabikora. Umukobwa babanaga mu nzu ari we Gasaro mu bitaro aho yarari, amatwi yaratangiye gukora neza. Papa we wari umurwaje yatangiye kujya amuganiriza, rimwe Gasaro abona kumubwira neza uko ibintu byose byagenze. Ati umukobwa twabanaga witwa Isimbi yavuye muri dushe ambwira ngo nimpinda koga ndasanga yigendeye. Hari haramutse nabi, hari ibibunda ntashaka kujya muri dushe. Ariko uko nitinzaga niko amasaha yakomezaga kudufata. Gukererwa kugera muri gare aho twakatiraga amatike byari umuziro kuko twasimburaga uwabaga yaje mu ijoro hagati aje gukatira abantu amatike y'imodoka za mbere. Nakubeshye papa, ninjiye muri dushe nihuta nkandagiye mu muryango mitanyerera wagira ngo nkandagiye ku ishashi ku gasabune cyangwa mu rufuro. Ariko mbere niboneraga hasa neza hanakoropye yewe hari kuyaga. Nazamutse mu birere mbanza umugongo n'umutwe, amaraso ava mu kanwa ndi mu mazuru, ku mugongo naho hakomeretse hari kuvirirana, nuko banzana mu bitaro nataye ubwenge. Namaze kumenya ko nzagendera mu kagare numva nagize ubwoba bwinshi cyane kuko abaganga bambeshyaga ko hari igihe umugongo wazakira nkagenda mpagaze, ariko ibyo gupfa amatwi byo bambwiraga ko ari burundu. Nibyo byanciye intege kurushaho. Papa yaramubajije ati ubwo ibyo byose wabimenye ute kandi wari wataye ubwenge? Gasaro ati simbise ntiyabimbwiye, wa mukobwa wigeze kunsura rimwe ari kumwe na Shema. Papa ati ese kutamubwiye ko waje kwivuriza hano? Ubwo umaze kugera ku rwego rwo kuganira n'abantu nubwo utarakira neza ntiwamuhamagara ukamubwira akanagusura? Shema yahise yinjira asanga Gasaro ari guhamagara nimero y'Isimbi. Yahise yimwaka kopi Isimbi abwira Gasaro ati ntumbaze impamvu nonaha ariko sinshaka kuvugana n'uriya mukobwa. Ntabwo we n'uwahoze ari umukunzi wawe bakwiriye kumenya aho uri. Gasaro yari yikumburiye Mugisha ati Shema nkumbuye Mugisha basi reka muvugisha. Aramubaza ati ariko wabaye iki Gasa? Watangiye no kwibagirwa ibintu byose? Yego nibyo namukumbuye ariko se urumva wamuvugisha na nyuma y'ibyo yagukoreye byose? Gasaro ati ibyo nzi se ni ibihe? Uretse kuva mu bitaro sinongere kumubona, hari andi makuru ye nigeze menya? Wasanga nawe yarahuye n'ibyago. Shema yamurebye mu maso ati Gasa mbikubwire ntacyo biguhungabanyaho? Aramusubiza ati mbwira ntaribi meze neza. Shema yamurebye mu maso ati Gasa mbikubwire ntacyo biguhungabanyaho? Aramusubiza ati mbwira ntaribi meze neza. Shema turibuka ko Mugisha yagusuraga mu bitaro kenshi, waba wenda gusezererwa ntagaruke kukureba, ugasezererwa ku kazi burundu atabizi, ukazanwa iwanyu atabizi, yewe akaba ataranagusura na rimwe n'igihe cyose gishize. None niba ubyibazaho wumva ari iki cyabimuteye? Aramusubiza ati nyamara wasanga nawe yarahuye n'ibibazo. Shema turukundo rwaguhinduye rute koko? Ntanahamagare nimero yawe se? Uko wowe se umutekereza kandi urwaye uri muri ibi bitaro nyuma y'igihe kinini warihebye, twese tuzi ko utazabaho, we muzima akaba atagutekerezaho. Gasaro atari kumbwira neza uko bimeze windushye. Shema ati Gasa Mugisha yamaze kumva ko utazongera kugenda uhagaze, ubuzima bwawe bwose uzamara ugendera mu kagare, yumva ko utazongera kumva no kuvuga bizaba ari intambara, abona nta mpamvu yo gukomezanya nawe cyane ko no ku kazi bagusezereye. Yibazaga ukuntu yabana n'umuntu nkawe, yumvaga ko wataye ubwenge, yirengagije ko kugwa muri dushe kwawe utabigizemo uruhare. Ikibabaje noneho nuko yahise akundana n'Isimbi. Ubu babana nk'umugabo n'umugore aho mperukira amakuru yawo. Gasaro byamuriye mu nda ararira ati oya Shema wibimbwira kuko Isimbi yahise akundana na Mugisha, uri seriye barabana? Shema ati nakubajije niba ntacyo bigutwara ngo nkubwire byose, niba utongera kurira ntarasoza mbwira nkomeze uze kurira nyuma. Gasaro yarabyemeye. Shema ati hari byinshi ntakubwira ubu ariko nzagenda mbikubwira. Mbere yuko Mugisha bamwimurira mu kigo cyo mu yindi ntara yasaga n'abana n'Isimbi bararana buri munsi. Gasaro kwifata byaramunaniye, gukomeza kumva ibyo yamubwiraga biramunanira, araturika ararira. Shema ati hangane Gasa sinari ngambiye kuko babaza rwose, niyo mpamvu bari abantu mba ntifuza ko banamenya aho uherereye.
Yaramuhumurije. Gasaro wari uryamye ku gitanda atangira gutuza, hanyuma basangira ibyo Shema yaramugemuriye, amusezeraho asubira mu kazi. Shema yari yasabye uruhushya yasize Isimbi ku kazi ari gukatira abagenzi amateke. Yamugezeho. Isimbi ati wari wagiye se ko utari wambwiye? Shema ati hari inshuti yanjye irwariye mu bitaro mba nagiye gusura. Nawe ati wazambwira imwe tukajyana se? Ubu ubona tutari inshuti ku buryo ntasura umuvandimwe wawe uri mu bitaro? Shema ati nyuma y'ejo n'abakiriyo nzakubwira tujyane, ariko kuko tutasibira umunsi umwe reka tuzajya ari muri weekend. Yanze kumubwira ko ari Gasaro aba yagiye kureba kubera ko yari afite amajwi y'Isimbi abwira Mugisha ko yasutse amavuta muri dushe agambiriye ko Gasaro anyereramo agapfa. Isimbi rero yashakaga kumwikururaho ngo bakundane amufashe kwikuramo agahinda Mugisha yari amuteye kuko mbere yo kwimuka yari yamwanze. Isimbi ati warabimenye se? Shema ati biki ubwo? Nawe ati wari uzi ko Mugisha yanyenze mwana? Bamwimuriye hafi y'iwabo yumva byimbye, ati sinakomeza gukundana nawe unyumvira ukuntu abasore mwabaye. Shema turakomeje se koko mwaratandukanye? Isimbi ati nawe wemera bigoranye rero nkaba ndi kubikubwira ngo bimarire iki? Twaratandukanye ubundi singo. Shema yongeye kumwitegereza abona umukobwa ari mwiza, yumva yafatiraho noneho akamubwira ko amukunda, gusa atekereje ku bwome bwe atuzamo gake abisubiza aho yarabivanye ntiyabimubwira. Isimbi yageze aho yabaga atashye nimugoroba avuye mu kazi yumva atameze neza, akomeza kubyirengagiza bukeye mu gitondo nabwo yumva nta cyahindutse. Hashize ibyumweru 2 Mugisha agiye yaripimye asanga atwite. Inda yari atwite yariye kandi yari yaramukatiye. Yatangiye kurira ari nako yibuka amagambo Mugisha yamubwiye ajya kumukatira. Mu kiganiro bagiranye mbere yo kwimukira mu ntara yo hafi y'iwabo yibukaga ko yamubwiye ati ubwo rero tuzakomeza tubane nk'umugabo n'umugore ugeze kunsura muri weekend. Mugisha ati njye sinabana n'umwicanyi, wibwira ko nabaga nasinze ariko nzi ko washakaga kwica Gasaro. Yarongeraga akibuka ukuntu yashatse kubihakana ati oya ntabwo ari byo yaranyereye. Mugisha akamubwira ati ni kenshi wamaraga gusinda ukavuga ko iyo utamutega amavuta ngo yasuke muri dushe yanyereremo utari kunyegukana. Nuko nanze kugufata amajwi nakabaye naragutanze bakagukurikirana. Humura nta kimenyetso mfite rero. Mugisha rero amubwiye ati kubera ko nakatiye Gasaro ntabishaka bitewe nuko nyine ntabana n'umuntu wamugaye utumva utavuga utagira akazi, nemeye kukwakira kuko ari kumara stress. Nta rukundo nigeze ngukunda nuko nyine nabonaga nta bundi buryo nakoresha ngo mwikuremo byoroshye. Iyo utagambirira kumugira kuriya niwe mba ngikundana nawe, gusa kubw'ibihe byiza nagiranye nawe sinzakuvamo nicyo gusezeranyije. Isimbi yaribajije ati ubu se nyuma y'ibi byose mubwire ko yanteye inda? Nimuhamagara ntaramfata, anamfashe nkamubwira yankangisha akaza ashyira ibyanjye hanze by'uko nasutse amavuta muri dushe uriya mukobwa akanyereramo. Ubu sindanyikuremo cyangwa umwana mureka avuke ajya anyibutsa ko umusore nirutse inyuma ngashaka no kwica umukunzi we byarangiye anteye inda akananyanga. Yatangiye kuruka mirirwa nabi abagiye kuruhuka atekereza ku cyo gukora. Mugisha nawe yakomeje kubura amahoro yiyemeza kujya gushakisha Gasaro nibura akamubona gusa. Urukumbuzi rwari rwinshi ashaka kumenya amakuru ye nibura. Yabanje kumuhamagara nimero iburo wayitaba, yakomeje guhamagara ntihagira umwitaba. Yaribwiye ati ubwo nimero ikibasha gucamo uriya ni muzima. Iwabo yambwiye hariho ngiye kujyayo nimayoberwa mbaza abantu bo mu gace kaho, pfa kuba nageze muri quartier gusa. Mbere ubwo haguruka ngo agende telefone yarasonnye abona ari Isimbi. Isimbi ati ndabizi ko wambujije kukuvugisha ariko noneho birihutirwa, ugomba kuza wihuta kuko nawe birakureba, ntugire ngo ni bimwe byanjye kandi. Kubera ko uwo munsi yari yiyemeje kujya gusura Gasaro yaravuze ati reka njye kumva iby'Isimbi nshakira wenda Gasaro nawe araba yafashe telefone niba akiriho. Gusa uriya mukobwa ni umugome nubwo nanjye ari uko sinzi n'impamvu nemeye kujya kumureba. Yamugezeho Isimbi adaciye hirya no hino ati Mugisha wanyanga wagira nta wundi muhungu uhari utari wowe mu buzima bwanjye. Mugisha ati ko nagusabye kunkura mu bwonko bwawe ibyo uri kubivuga ngo bitange iki? Nizere ko atari byo wampamagariye. Isimbi yararize. Mugisha ati ariko nkawurizwa n'ibiki? Wowe ko nta muntu wagambiriye kukwica, ko batasutse amavuta muri dushe ngo yanyereremo ubabazwa n'iki? Isimbi ati winyurira Mugisha kuko nanjye ndabyicuza ariko icyo nguhamagariye nawe kirakureba. Yakomeje kumubwira ati ndatwite kandi ntugerageze kwijijisha ngo wumve ko ari undi se w'umwana ntwite. Mugisha ati ariko nguba muzima, ntiwambwiraga ko ufite imiti wowe nditagufata? Isimbi ati nanjye byanciyeho twabaga twasinze. Nawe ati none ko ibyanjye nawe byarangiye ushaka ko nkora iki? Aramusubiza ati ubwo suretse kwigirana ibindeba iyo umuntu yateye inda bigenda bite? Nawe ati ugushaka ko mugira umugore? No mu byo narahiriye kutabana nawe biri imbere, nakwemera ngapfa aho kubana n'umukobwa w'umwicanyi. Ubu nyiciye gahunda kuko nari ngiye kwirebera Gasaro ngo musabe imbabazi z'uko namutereranye. Isimbi ati uwo mutima uvanye hese? None se yarakize ashobora kugenda se arumva se? Wagira ngo yakize ku buryo icyatumye umwanga cyavuyeho. Mugisha arakaye ati sinamwanze wa Gashyano ndacyamukunda kandi numvise ko hari abaganga b'inzobere bari kuvura indwara zananiranye, nimubona ndamugira inama yo kujyayo. Ntiyari yakamenye ko Gasaro yagiyeyo kera ahubwo ari hafi no gukira.
Isimbi nawe ntiyarabizi, gusa yumvise ibitekerezo bya Mugisha ubwoba buramutaha. Yaribajije ati ko yambeshye se ngo azambikira ibanga, akaba akomeje kumugirira impuhwe ashaka no kumugira inama ngo yivuze aho ntazamvamo akamubwira byose, ariko nta kimenyetso afite biramureba. Yahise amubwira ati Mugisha, icyatumye nguhamagara kwari kugira ngo tubiganireho. Kuba waranyanze ntibivuze ko umwana ntwita atari uwawe, wabyanga wabyemera ndagutwitiye. Wanyita ishyano wagira, wavuza agasoro mukanasubirana, ibyo ntibindeba. Ndashaka kumva niba wifuza ko uyu mwana mubyara ukamenya ko ari uwawe ukamwitaho, ariko ndumva wowe nubwo namubyara wazanyihakana. Rero ntuzatere hejuru kuko ngiye kumukuramo. Mugisha ati erega wamaramaje kuba umwicanyi, none wumva ko bagira ngo iki? Nunkuriramo umwana byose nzabishyira hanze. Yahise agenda atamusezeye, mu mutwe hasa n'ahari kuberamo igitaramo, ibyo kuba yaragiye kureba Gasaro arabyibagirwa. Yateze imodoka imusubiza mu ntara y'iwabo aho yari avuye aje kureba Isimbi ngo akomeze ajye kureba Gasaro, agenda umutwe uri kumurya kubera gutekereza cyane. Yagezeho yagarama ku buriri, biranga yubika umutwe, aricara arahaguruka abura uko yifata. Yatangiye gutembera muri salo yisakurisha ati uriya mukobwa kuki anteye umwaka koko? Iyo ataba we mba nyiri kumwe na Gasaro. Gasaro naramukundaga nuko ntari kubana n'umuntu umeze kuriye, ariko iyi Simba atabaho ntaba yaravunitse ngo apfe n'amatwi ngo amugare burundu bamwirukane mu kazi. Ubu se umwana mwemere nongera ibyago byo mfite se nemera mukuremo? Yakomeje kubura amahoro, yimurira gahunda yo kureba Gasaro mu kindi cyumweru yabonye umwanya. Ku kazi Isimbi yagerageza uko ashoboye kose ngo ahuze na Shema, ariko amenye ko atwitagenza gake. Shema aramubajije ati uzaza tujyane gusura umurwayi wanjye ryari se? Isimbi yabanje kubitekerezaho yibwira ati n'ubundi Mugisha yaranyanze, inda ninyikuramo ntacyo azantwara, reka nemere nzajyane na Shema gusura umurwayi we, wenda azabona ko mwitayeho. Niyemera tukajyana nzabifata nkaho dusohokanye, nzakora uko nshoboye kose yongere nyimvemo nka mbere. Erega narabibonaga kankunda nubwo atigeze abimbwira, kuko umusore wankunze sinamuyoberwa. Buriya yijisha kuriya ngo ntabivumbura, ariko mba mubona. Noneho yahise amusubiza ati wowe uzambwire tujyane. Shema yaramaze iminsi atekereza ko azashyira Isimbi hanze akajyana amajwi mu bakurikirana bakoze ibyaha, bakumva ko yagize uruhare mu mpanuka Gasaro wari ukomeje kugenda amera neza yakoze. Uko ni nako kandi yibaza ko azabwira Gasaro ukuri kose, akamubwira uko ibintu byose byagenze, akamenyera ukuri ku byamubayeho. Yasubiye mu bitaro ariko ntiyajyana n'Isimbi. Yagize amahirwe ageze yasanga umuganga amaze kuhagera. Muganga yarababwiye ati uyu mukobwa murabona ko yakize, ubu ashobora guhagarara, agenda yihuta, arunama nk'abandi bose, yumva neza nta kibazo afite mu matwi. Ikindi byo kuvuga namwe mwabihamya, arabarusha kuvuga cyane. Nk'uko twabibabwiye hano ntiyari kuhatinda, mushobora kwitegura mugataha rwose. Papa wa Gasore yatekereje ku mafaranga bagombaga kwishyura kuko ayo bari barabasigayemo batari bakayishyuye. Agiye kubaza muganga iby'amafaranga yasigaye, muganga ati nari nibagiwe, igisigaye ni ukwishyura, kubasezera byo byari ibi. Gasaro yishimyemo, ariko papa yubika umutwe mu maguru. Yari yarabanje kugurisha uturima twe twose, yarasigaje inzu gusa ngo abone yuko bayishyuye. Aho mu bitaro ayo baryaga yahabwaga na Shema. Gasaro ntiyarazi uko byagenze, yabajije se ati papa uko babaye habaye iki? Yamusobanurira uko byagenze ngo baze mu bitaro. Shema aramwunganira. Gasaro yumva yishimiye Shema cyane kuko yabafashije akabitangira atanabazi. Yaramubwiye ati Shema nk'uko wabimbwiraga Mugisha nigeze nkunda. Ubushize yampamagaye kuri telefone ntaga kumufata ngo ndebe ko yakongera, ariko ntiyabikoze. Ikindi Isimbi we ntajya ampamagara. Ntimugire ngo ndi kubajyana kure ngo mbereke ko iki kibazo cy'amafaranga turishyura kitampangayikishije, ahubwo nuko bitumye nibaza ukuntu umuntu wari ufite inshuti mfite n'umukunzi mburunguza. Shema yaramuhobeye ati humura Gasa, impamvu yatumye nimeza kubafasha uko nshoboye ndayibabwira tugeze mu rugo, gusa yo ishobora gutuma uza kongera kurwara. Hagati aho ntimuhangayike, amafaranga ngiye kuyishyura yose uko yakabaye. Maze iminsi nyarundanya kuko nari naremereye papa wawe kuzamufasha uko nshoboye kose nkamufasha kwishyura asigaye. Ndayishyura ntimugire ubwoba. Papa wa Gasore yarekeye gukubika umutwe mu maguru, nawe arazahobera Shema aramubwira ati mwana wanjye, impamvu yaba yaratumye udufasha yose ukwiriye kubishimirwa ijana ku rindi. Yarishyuye barataha basubira iwabo wa Gasaro. Moto zabagejeje hafi yo mu rugo, abantu barabashungera. Bamwe boherezaga udufaranga kuko batari kubona uko bagera mu mujyi aho yari yaragiye kwivuriza. Kumubona ari muzima agenda ahagaze ari kuganira neza nka mbere atararwara, abaturanyi be byarabashimishije, baramuherekeza bamugeza mu rugo. Umuntu wari waraguze imirima yabo nawe yari ahari, abagirira impuhwe kuko nubwo bari bagarutse nta kintu na kimwe bari basigaranye uretse iyo nzu. Yarababwiye ati wa mugabo warahuritse, kubera ukuntu binshimishije kubona umwana wagarutse amahoro, ukaba utari wakamaye ibyangombwa by'imirima byose, ngiye kukubwira uko uzabigenza. Burya iracyafite akabaraga, wowe n'umukobwa we nzabaha akazi, mujye mukora munyishyura we nabahaye, imirima yanyu muyisubirane. Noneho barishimye bakoma mu mashyi, hamera nk'abaye ibirori. Abantu batangiye kubasura babazana ibyo kurya bibisi, babandi bari barabuze uko babagemurira bari mu bitaro, bose bagira icyo bazana. Abandi bazanye ibyo kunywa, uwo munsi uhinduka ibirori nyabirori.
Shema yabonye ko agomba kwishimana nabo akabona gusubira mu kazi. Ku mugoroba yaratashye kuko yagombaga kuzinduka akajyamo. Kubera guhora agenda kenshi ajya kureba Gasaro, sebuja yashatse kumwirukana. Shema yamugishije inama amubwira ibibazo ahanganye nabyo, sebuja aramwumva. Icyo akora aramubwira ati mu gihe wagiye ujye ushaka umuntu agusigarireho, niba ari gukora nijoro akore no ku manywa, ku buryo hatazabura umuntu mu mwanya wawe. Uko niko yabigenzaga. Uwazaga mu ijoro hagati yemera kujya hamubera mu gihe cyose agiye. Akigera ku kazi yabwiye sebuja ko ashaka ko baganira. Yaramubwiye ati boss, mfite amajwi Isimba avuga ko yasutse amavuta muri dushe Gasaro akanyereramo bikaba intandaro y'ibyamubayeho byose. Reka nyakumvishe nawe ungira inama y'icyo gukora, umbwire niba mu buyobozi bakwemera ko ari ntayahimbye. Yakinnye amajwi umusore, ni ukuvuga Mugisha atangira avuga ati wibeshya ni wowe ubikoze se? Isimba ati ni njye nyine, mwari mwarayimuvugana mutuma mpfuha. Mugisha ati wabigenje ute se? Ngo wasutse duke udukise? Sinakubwiye ngo nutuvuta? Akaritiro kose mba naragasutse nibwo ari kunyerera neza. Nasutse duke ntikapfa kavunika umugongo gusa, iyo nsuka twinshi kari guhita gapfa, ariko ntari binaragutsindiye. Mugisha ati uzi ubwenge sha, ni wowe mwiza, uzi ubwenge bwiza, ufite ubwenge bwinshi. Nagasabaga kundaza kakabyanga katumaga ntishima. Bose wari ukuri icyo kigo gitwara abagenzi yakanuye amaso ati ibyo numvise nibyo, harya watinyaga ko bizagenda bite? Ngo ntabwo bakomera ko amajwi ari ayabo? Yego bari basinze ariko nibo. Yamweretse muri telefoni ye ko buryo ufashe amajwi umuntu muri kuvugana kuri telefoni, ibyo ufashe ntubyitire irindi zina, yandikaho nimero y'uwo mwavuganaga, amatariki ndetse n'isaha n'amasegonda. Shema ntiyarabizi neza, yahise yishima abwira sebuja ati iki cyaba ari ikimenyetso cyiza. Sebuja yagize umujinya, uwo mwanya yandika ibaruwa isezera Isimbi ku kazi. Shema yaramubujije. Sebuja ati wimugirire impuhwe, agomba kubanza kumvira mu kazi akabona gukurikiranwa n'inzego zibishinzwe. Shema ati ariko sinkurangirije inkuru yose. Nkuko nabikubwiraga nabaga nagiye kureba Gasaro. Amakuru meza ahari nuko Gasaro yakize, ubagenda ahagaze yumva neza, ameze nka mbere akiza mu kazi. Sebuja ati nibyo koko se? Ubwo nyine urabyumva agiye gusimbura Isimbi, ahubwo wininza reka nandike ibaruwa vuba duhite tujya gusura Gasaro ujye kunyereka hataha. Isimbi yagiye kubona abona sebuja aje murakariye, amuzaniye envelope, ayifunguye asangamo ibaruwa. Yayisomye ahereye ku matariki, ageze ku mpamvu agira ngo ari kurota. Ubusanzwe yakoraga akazi ke neza, ahagerera ku gihe, rimwe na rimwe akitanga agakora amasaha y'ikirenga. Atungurwa no kubona ibaruwa igira iti kwirukanwa ku kazi. Yakomeje gusoma n'ubwoba bwinshi, yibaza niba koko yirukanwe. Biramunanira asaba umuntu wari uje gukatisha itike kumusomera. Yaramusomeye ati kubera amakosa wakoze ameze nk'ay'inyamaswa bibaye ngombwa ko wirukanwa. Wari umukozi mwiza w'umuhanga, ukorana umwete, ukundwa n'abakiriya. Ariko nyuma yo kumenya uwo uri we n'ibyo wakoze byose ugatuma duhomba umukozi mwiza nka Gasaro, ntukiri umukozi wacu. Kubw'iyo mpamvu nta n'imperekezo hawe. Niwifuza kubijyana mu mategeko twe turiteguye, tuzareba uzabikuramo inyungu. Zinga utwawe nta jambo uvuze, umvire mu kazi kandi sinzakubone mu nzira. Ntutekereze ko ndaguhemba ngo nuko waburaga umunsi umwe ukwezi kukarangira. Umukobwa yarahamutse kuko ibaruwa yumvikanishaga ko ibyo yakoze byamenyekanye. Yibaje uwaba yarabibwiye sebuja ati nta wundi utari Mugisha kuko niwe wenyine uzi ko Gasaro namuteze amavuta akanyereramo. Yahise ahaguruka, sebuja yohereza abantu bo kuba bakatira abandi amatike. Isimba agenda atareba inyuma, atega moto imugeza aho yabaga. Yahise ahamagara nimero ya Mugisha ngo amubaze impamvu yamuvuyemo kandi yaramusezeranyije ko atazabikora. Ntiyacamo. Yasohotse hanze ngo ajye kuvoma amazi, yateka agakoma. Ageze hanze agira isereri, agwa hasi. Abo babanaga mu gipangu bamujyana kwa muganga igitaraganya. Mugisha yabonye Isimbi yamubuze, yumva bidakaze. Ati buriya yashakaga kunyibutsa ko namuteye inda. Haburaga iminsi mike akajya kureba Gasaro. Yahamagaye nimero ye icamo, ati Gasa urahura akomeye. Gasaro n'akanyamuneza kenshi ati ndaho Mugisha ameze neza. Mugisha ati ubu se mbyizere ko ari wowe? Nibwiraga ko ari undi urayitaba, none birantunguye. Gasaro ati ko wanyanze se? Ibaza igihe cyose gishize utarampamagara. Isimbi yari yaragutwaye umutima ndabizi ntiwari kunyibuka. Ahubwo se bigenze bite noneho? Mugisha yikanzemo, yibaza uko yaba yaramenye ko yakundanye n'Isimbi nyuma y'uko asubiye iwabo. Yihagazeho atari ko nyine niba ari nawe babikubwiye yarakubeshya. Sinigeze mukunda na rimwe, nawe ubimubaje yabikubwira. Uri kuvuga ngo narakwanze kandi narahamagaye nimero yawe ikirangiza. Nashatse kuza kugusura nibaza uko byagenda nyobye. Gasaro yaramusetse ati wari kubwira Isimbi akakuzana warahazi. Mugisha ati kandi tutakivugana, ahubwo nshaka kugusura noneho ndangira aho uri mpagere. Yamwemereye ko naza kumusura azamurangira, bapanga kazaza nyuma y'iminsi 2. Gasaro yumvaga kimwikundiye nubwo bwose yari yaramutereranye. Icyakora ntiyashakaga ko basubirana kuko amaze kumera neza, ahubwo byari bya bintu byo gukumbura umuntu gusa. Yifuzaga ko amubona akanareba ko atapfuye nk'uko bamwe babyifuzaga. Mugisha yarangije kuvugana na Gasaro ahita ahamagara Isimbi ngo amusakurize amubaza impamvu yabwiye Gasaro ko bakundanye. Yarahamagaye yitabwa n'undi amubwira ko ari mu bitaro.
Yamubajije uko byagenze, undi amubwira ko yaguye hasi ndikavamo akaba ari kwitabwaho n'abaganga. Mugisha yahise akupa abanza kurira ati ni gute nkomeje guhura n'ibyago, umwana wanjye arapfuye koko, isimbi nari kumureka akambyarira umwana nkajya mureba nkibuka ingaruka z'ubuhemu bwanjye bwo gutererana umukobwa wankundaga by'ukuri ngo nuko yakoze impanuka ikamusiga amugaye. Yashatse kujya kureba isimbi ati n'ubundi nta kindi kikiduhuje, umwana uri kuzatuma tuvugana arapfuye inda yivuyemo. Gasaro aramutse akize namusaba imbabazi akambabarira nta kindi cyaba kinzitiye. Ibyo yumvise by'uko nakundanye n'isimbi nashaka ibyo mubeshya akanyumva. Ku rundi ruhande boss wa Shema akaba ari wahoze ari uwa Gasaro bagiye kumusura mu rugo batamuteguje. Bagezeyo wababonye ibyishimo biramurenga. Boss we yaramuhobeye ati ntabwo byumvikana. Yego namenyaga amakuru y'uko meze kuko Shema yabaga yayambwiye yose, ariko siniyumvishaga ko wabaye nka gutya wakize burundu. Barasetse Gasaro abakira mu nzu batangira kuganira. Boss wabo yagorwaga no kwihangana ahita abaza Gasaro ati ubuse kari agakobwa kungutse iki ko wabaye muzima. Shema ati boss wibimubwira. Gasaro ati nibiki muri kumpishara. Boss wabo ati njye sinabyihanganira. Yarakomeje ati uyu musore ureba ngo ni Shema afite umutima ukomeye nge ntagera. Ubu isimbi yakaba yari muri gereza nuko yambujije kumurega. Yabwiye Shema ati buriya ejo mba narise mpamagara polisi ukimara kunyumvisha ari amajwi. Gasaro yarabinginze ati basi nimumbwira uko bimeze. Shema amufashe ibiganza, Gasaro atangira kubyibazaho amureba mu maso umwanya munini ati nyemerera kuragira umutima ukomeye ibyo urumva ntibiguhangayikisha, ariko mbere yo kubikubwira boss nabanza kubwira ko yakwemereye akazi ugiye gusubira mu kazi kawe. Gasaro yarabyishimiye ariko yibuka ko Shema ari we wamusimbuye. Yaramubajije ati ubwo se mbyishimire kandi ningaruka mu mwanya wanjye wowe uzataha. Boss ati humura Gasa, isimbi yamaze kwirukanwa, uzakora mu mwanya we, Shema niwe muzajya mukorana. Gasaro ati yakoze iki se cyatumye mumwirukana? Shema yakomeje kumufata ibiganza afata telefone yihereza boss we ati ngaho kina yamajwe. Gasaro yimviye Simba avuga ko yafashe amavuta akayasuka muri dushe nkana nawe akayanyereramo asa n'uhindutse umusazi. Yarasakuje cyane, Shema aramukomeza kwishika wagira ngo afite hagiye. Shema aramukomeza ageze aratuza aramuhobera cyane aramugundira, hanyuma aramubaza ati kuki utabimbwiye hakiri kare? Shema ati reba ukuntu kubyakira bikugoye utarwaye, uratekereza ko iyo mbivuga ukirwaye byari kugenda bite? Nanze no kubarega yaba Simba wabikoze na Mugisha wamuhishiriye kuko numvaga ibimenyetso mfite bidahagije. Gasaro yikije imitima cyane ati mbega inshuti, mwari muzi ko Mugisha azaza kunsura nyuma y'iminsi 2 uhereye ubu? Shema byaramubabaje ati uracyamukunda? Gasaro ati sinyimukunda, nshaka ko mbona gusa nkamubaza icyatumye nyanga nkumva ko azambwira abona nde muzima. Igihe bari biyemeje kumarana nawe bamusuye cyararangiye bamusezeraho. Sebuja ati nyuma y'icyumweru uzagaruke mu kazi rero ibyanjye byari ibi gusa mushaka ko mwafungisha isimbi aryuzwe ibyo yagukoreye kuko nimutabikora nzabyigiramo. Ku munsi Mugisha yagombaga kumusura yaraje ahageze yanga kwemera ko ari Gasaro abonye. Kumwumvisha ko yakize byasabye umwanya munini. Gasaro ati bashakaga ko mfase? Mugisha turabizi ndagukunda Gasa, ntabwo nabyifuzaga. Gasaro atangiye kumucyurira ati wabana n'umuntu wamugaye se? Wanyikuyemo birashoboka kandi narumvise ngo urukundo ntirushira, ubwo so rwawe rwari rwora? Mugisha ati ariko kuki Simba akomeza kukubwira ibintu bitabayeho? Nawe ati Simba se ndamuvuze? Mugisha ati nuko nyine ari inshuti yawe ubwo wasanga kubwira ibintu byinshi. Yaramusetse ati inshuti se isuka amavuta muri dushe ngo umuntu yanyereremo apfe ibone kumutwara umukunzi? Umutima wa Mugisha wateye cyane ibaza uko Gasaro yamenye ayo makuru yose. Yaramubwiye ati Gasa, naje hano nje kugusaba imbabazi no kukubwira ukuri kose, ariko ndumva byose ubizi, ubu ntangiye kwibaza aho wabikuye. Gasaro ati Mugisha ntiwigore umbwira uko kuri kuko aya majwi arimo byose. Yaracuranze Mugisha abiri byuya ashaka kwiruka. Gasaro ati nugenda ndahamagara polisi, wowe yumve neza unsobanurira ukuntu wabimenye ukanga kubimbwira. Mugisha apfukamye hasi ati nibyo byari binzanye, nari nje kubikubwira ngo mfashe tumurege. Undi ati wipfukama kuko namaze kukubabarira, wowe nta cyaha ufite, kuba waranyanze ufite impamvu kandi uzakomeza unyange. Mugisha ati basi nyemerera nkosora amakosa nakoze twongere dukundane kurusha mbere. Gasaro yaramusetse aratembagara ati ubwo se dusubiranye nkongera gukora impanuka noneho bikaba ibya burundu. Yabuze icyo amusubiza ati ngaho basi n'ibyo bidashoboka mbwira umuntu waguhaye ayo majwi. Umukobwa yamweretse karakaye ati taha Mugisha, sinshaka gukomeza kukureba, nemeye kuza kunsura kugira ngo ubone ko ndi muzima. Mugisha yatashye atari kureba neza, ibitekerezo biri ahandi. Isimbi nawe ndi maze kuvamo akitabwaho n'abaganga, yasubiye washaka ko yapakira ibintu byose ngahunge ngo hato batazamufunga bamuziza ibyo yakoreye Gasaro. Byari byaramenyekanye ahantu hose gusa ntiyarazi uwabikwirakwije. Uwo yakekaga yari Mugisha kandi we ntiyashakaga kumuvugisha. Yagiye kugenda yisubiraho yumva afite umunaniro mwinshi, atereka mbanze ndyame nzataha maze kuruhuka. Akimara kuryama mu buryo butunguranye yumvise abo babana mu gipangu bose bari kumuvuga nabi. Bamuganiragaho ari mu nzu aho bari hanze bati yavuye mu bitaro se, naza dusobanurira aho yakuye uriya mutima wo gushaka kwica umwana w'abandi ngo ni ukugira ngo amutware umukunzi.
bazanye radiyo hanze bacuranga amajwi ye na Mugisha, bombi basinze ariko umubwira ukuntu yasutse amavuta muri dushe. Umutima waradishye yibaza aho ayo majwi yaba yaturutse, arahabura ati wasanga ari Mugisha wamfataga amajwi ubwo nabaga mbimubwira. Ariko se ubu niwe koko waba wayohereje abo tubana mu gipangu? Yakomeje kwibaza ibigiye gukurikiraho, yanzura ko agiye gufungwa byanga bikunda. Akazi yari yarakirukanywemo, Mugisha yari yaramwanze, inda ye yaravuyemo, n'ibyo yakoreye inshuti ye Gasaro byamenyekanye. Yarebye ishuka yari yiyoroshe, abona nta bundi buryo bworoshye bwo kwirinda ibibazo bwaruta gusezera isi. Yaziritse ishuka hejuru hanyuma ariyahura. Abo mu gipangu bakomeje gusakuriza ku muryango we ngo asohoke basobanurire, bahonda urugi ngo asohoke bagira ngo ari kubaca amazi. Shema akimara gucurangira Gasaro amajwi y'Isimbi na Mugisha, yamusabye kuyamuha ngo aze kuyumvisha se kuko atarahari, yagiye mu kazi ngo yishyure ideni. Bamaze kugenda yigira inama yo kuyohereza umukobwa wabanaga mu gipangu ngo yumve ubugome bw'Isimbi. Uwo niwe wabibwiye abo mu gipangu bose rero. Babonye Isimbi yanze gukingura bigira mu mirimo yabo, barindira kureba kaza gusohoka. Byageze ku mugoroba atarasohoka, bicara hanze baramurindira, abanyuma baryama nka saa 5 kuko bavugaga bati buriya yatinye gusohoka, none ariko yahagarika mu nzu uko byagenda kose. Ni gute yamara umunsi wose adasohotse, amasaha 10 nangahe yose? Mu gitondo nabwo bamwe banze kujya mu kazi cyane ko bikoreraga ngo barebe ko asohoka hanyuma bamuserereze. Bageze saa 5 atarasohoka, batangira kwibaza icyabaye. Bahamagaye nyir'inzu bakodeshaga ati nageza saa 7 mwica urugi murebe ko ari muzima, wasanga yagize ibindi bibazo niba koko ari bwo yarakiva kwa muganga. Saa 7 zarageze, bica urugi, binjiye basanga umukobwa yimanitse mu ishuka yapfuye. Induru zabaye nyinshi, bahamagara ababishinzwe, umukobwa abanza kujyanwa ku bitaro, umubiri wabo baza kuwutwara ngo bajye kuwushyingura hafi y'aho avuka. Inkuru yageze ku bantu benshi, abari bazi ibyo yakoreye Gasaro barabyishimira, bavuga ko yihaye igihano kimukwiriye. Mugisha we yari yarabyumvise ati wasanga nanjye uwo mudayimoni anteye nkiyahura kuko nabuze byose nk'ingata imennye. Ikiza nuko nkiri mu kazi naho mba nariyahuye. Ubuzima bwe bwose bwari bwarahindutse kwicuza gusa, rimwe na rimwe akabyikuramo akavuga ko ari Isimbi wamuteye umwako. Gasaro nawe yamenye amakuru y'Isimbi, kumva ko yiyahuye biramubabaza, ku rundi ruhande akumva byishimiye avuga ati ibyo yanyifurije arabyikoreye. Yashatse ko mpfa, none ibyo yankoreye bitumye yiyica. Icyumweru cyarashize, Gasaro asubira mu kazi ajya gusimbura Isimbi, akorana na Shema. Kubera guhorana kenshi hakiyongeraho ko Shema yamubaye hafi akamwitangira, byarangiye bakundanye. Shema aramubwiye ati Gasa, ndumva bitari ngombwa ko tubanza gutinda mu rukundo kuko njye nawe turaziranye bihagije. Gasaro ati none ushaka iki? Nawe ati dukwiriye kubana tukabikura mu nzira. Nyuma y'igihe kitarambiranye bakoze ubukwe bwiza. Kuri ubu Mugisha asa n'uwabaye umusazi nubwo bwose akiri umwarimu. Ntakiyitaho, abantu baramwinuba, n'umuyobozi w'ikigo yigisha we yaramurambiwe. Yanditse amabaruwa menshi asaba ko yirukanwa kuko iminsi yose aza mu kazi yasinze, yambaye imyenda itameshe, atasokoje kandi afite umujinya. Papa wa Gasaro we ntakiri mu madeni kuko yose umukobwa we yamaze kuyishyura. Imirima bari baragurishije ngo Gasaro avurwe n'abaganga b'inzobere barayigaruje, bagura n'indi myinshi. Shema na Gasaro bamwubakiye inzu nziza, bamugurira n'amatungo yo kujya ahugiraho. Gasaro akunda kubwira Shema ati wasanga ari undi muntu uri kumpangira ngo azakuntware nk'uko Isimbi yabikoze akantwara Mugisha. Shema aramusubiza ati njye nubwo wamugara bingana iki, twagiranye isezerano ryo gukundana mu bibi no mu byiza kandi nzaryubahiriza. Igituma Gasaro abyizera nuko azi neza ko Shema yamumenye ari mu bitaro, agakira barabaye inshuti kugira ubwo bakundanye bakabana, bakaba umugabo n'umugore. Aramubwira ati ndabizi ko waje kunsimbura ku kazi, wamenya ko wasimbuye yakoze impanuka ukamusura ukamugemurira, wamenya ubugome yakorewe ukamugirira impuhwe, wakumva ko waje abavuzi b'inzobere ukamujyanayo. Icyo gihe cyose nari ndembye, narihebye. Wankunze ndi mu bihe bibi, nizeye ko nta bindi bibi bizabaho biruta biriya. Ndagushimiye cyane kubwo kuba tugeranye ku musozo. Niba utarumvise igice cya mbere cy'iyi nkuru, urebe muri comments ku ya mbere urasangaho link ucyumve. Niba iyi nkuru yagushimishije, ntugende udakanze like, kandi nibigushobokera usige igitekerezo cyawe. Naho mu nkuru y'ubutaha